reka twongere tubasuhuze kandi tubabwira ngo tubahaye ikaze muri kano kanya n'umwanya wo kugira ngo tuganire cyangwa se tubereka abatumirwa twatumiriye uyu munsi. Reka tugushimire wowe uherere mu majyaruguru y'u Rwanda, mu majyepfo y'u Rwanda, mu barasirazuba n'uburengerazuba bw'u Rwanda, wahisemo gukurikira Hembura TV. Njyewe murimo kubona imbere yanyu ndi Jamene, haguma kubaho. Turi hano rero kugira ngo tujye tubagezaho ibiganiro hano kuri Hembura TV. Nashidikanya ko bizagera aho bibakura bikagira naho bibageza ku bw'icyubahiro cy'Imana. Nk'uko izina ribivuga, Hembura bishobora guhembura ubuzima bwawe, bikongera kukuremamo ibyiringiro by'ubuzima. Aka kanya rero nk'uko maze iminsi mubibona, tubagezaho ibiganiro biri inspirational and motivational videos. Those are the only videos that you can find here on our YouTube channel Hembura TV. So right now leka tuikaze abantu baherereye muri Amerika, muri Asia, abaherereye muri Europe, aho muherereye ku mpande zitandukanye z'isi hose, kuko Hembura TV hose turahagera kubera ikoranabuhanga. Isi yabaye like a village, it's a village, that's why we are here, kugira ngo dukomeze gusangira ibintu bifite umumaro kandi byubaka sosiyete yacu. Ese gukorera Imana bituma umuntu adahura n'ibibazo? Bitavuze ko nawe udashobora kubaza ikibazo ufite, ushobora kucyandika muri comment yawe. Nta kibazo, I'm here for you, nabo kandi baraba bahari. Naho mukanya Imana iguhe umugisha cyane. Tubahaye ikaze hano kuri Hembura TV. Njyewe nkaba ndi Jamene, kandi tuzajya dukunda kuba turi kumwe hano kuri Hembura TV. Murakoze cyane kutwakira kuri Hembura TV. Imana ibahe umugisha rwose. Mugiye kubana na Reverend Pasteur Buhungu Abeli. Abeli, amakuru yawe? Amakuru ni meza. Twishimiye kubona mukozi w'Imana. Murakoze, natwe twishimiye ikaze muduhaye. Murakoze kandi wumve ko uhawe ikaze hano kuri Hembura TV. Amen. Reka tuguhe umwanya noneho. Yego. Utubwire icyo Imana yagushyize ku mutima. Dusenga Imana imbere yuko tugira icyo tuvugana n'abadukurikiranye kuri Hembura TV, kandi nzi neza ko Imana iri bubane natwe. Namwe mudukurikiye muri buze gufashwa cyane. Mana yera kandi kiranuka, turagushimye, ugira neza bugaca bukira, uri umukozi w'umuhanga. Ndagushimye kuko wabanye nanjye, ukemera ko ntambutsa kino kiganiro. Mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti, uwera wa Isiraheli, Imana ikomeye ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, reka umbere Imana nanjye nkubere umwana. Reka umpindure icyuma cyawe muri kano kanya, icyuma gisha kivuzwa kigasama. Haleluya. Leka umpindure igikoresho cyawe, kandi igikoresho kizima ndetse kigirira umumaro nyiracyo. Reka nasame wivugire, ushyire amagambo yawe mu kanwa kanjye, ntaba ari jyewe izina ryawe rihabwa icyubahiro. Nuko rero ni jyewe wa mugabo wabanye nawe, nuko warandinze mu bikomeye, mu ntambara zose nanyuzemwo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ibisitaza ntibizabura kubaho, ngo ariko hagusha igishano ababizana. Ndagushimye ko wabanye nanjye, ndagushimye ko wanyimanye, ndagushimye ko wahabaye, kandi mbaye ngushimiye aho ugezeje ukora. Uri Imana nziza, uri umurengezi wacu, kandi uri n'umutabazi, ndetse uri igisubizo cy'ibibazo byacu. Nyemerera rero ubane nanjye, nyemerera ushigikire, nyemerera umfate akaboko, nyemerera mu izina rya Yesu. Singaragare ndi jyenyine muri kino kiganiro, ishusho yanjye uyihishe, ntigaragare, reka ari wowe ugaragara ku buzima bwanjye, mu izina rya Yesu. Kandi uhe umugisha abadukurikiye bose, reka ubabere igisubizo, reka ubabere umutabazi, reka babone Imana mu buryo butandukanye. Buri muntu wese uko akwifuza bari kwa kubona, reka abari mu bibazo ubatabare, kandi abarengano barenganure, kuko uri Imana iburanira abarengana, ukarenganura abarengana, ukaburanira abakene. Niyo mpamvu tuguhamagaye kugira ngo abari mu nzu z'imbohe barengana ubarenganure, ariko abakoze ibyaha nabo ubigishe mu izina rya Yesu. Reka abari mu bibazo bitandukanye none ugaragare nk'Imana, kandi ukore ibyo abana b'abantu bananiwe, kuko ni
ijambo rivuga ngo bidashoboka ku bana b'abantu kuri wowe Imana birashoboka. Ababuze urubyaro babona urubyaro, abaratarashaka bashake, ababuze akazi bahabwa akazi, ababuze ubwene gihugu muri ibi bihugu byo hanze babona ubwene gihugu, ababuze impapuro z'inzira mu izina rya Yesu, aba bantu bifuza kubagirira neza babone ineza y'Imana dukorera, babone gutabara kw'Imana yampamagaye mu izina rya Yesu. Reka bifuza amafaranga yabahe, reka bifuza gukira mu buryo bumwe no mu bundi, mu buryo bw'umubiri ndetse no mu buryo bw'umwuka, abo bose ugenda ubakiza kandi ubagirire neza. Abarwaye turabasengeye, abari mu bitaro n'abarwariye mu mago yabo, hari abarwaye za kansere, hari abarwaye imitima, hari abarwaye mu izina rya Yesu indwara zigiye zitandukanye, abarwaye amaguru, abarwaye imigongo, abarwaye umutwe udakira mu izina rya Yesu. Izo ndwara zose tuzikuzaniye, ubasha kuzikiza. Reka rero ubakirize ubuntu, ubatabare kandi ubagirire neza. Urakoze kubyumvishije kandi kubyemeye, bana nabo kandi ubane nanjye. Muri byose amashimwe n'icyubahiro bihabwe wewe, mu izina rya Kristo Yesu umwami n'umucunguzi wacu dusenze twizeye, amen. Inshuti bakundwa mudukurikiye kuri Hembura TV, Imana ibaduhere umugisha. Ni Revera Pasiteri Buhungu Abeli mugiye kubana muri kino kiganiro, hanyuma kandi tuganire ku ijambo ry'Imana tugiye kuganiraho muri kano kanya. Ndumva hari ijambo twaganiraho riboneka, reka turebe iri jambo riboneka mu kuva, reka turebe ijambo riboneka mu kuva ibice 33. Ibice 33 abariho dusoma ku murongo w'icumi na karindwi. Umurongo wa cumi na karindwi. Imana tugirire neza cyane. Ya umurongo wa cumi na karindwi haravuze ngo, Uwiteka abwira Mose ati, nicyo nacyo uvuze, icyo ndagikora, kuko wangiriyeho umugisha nkakumenya izina. Imana ishimwe cyane. Umurongo w'icumi n'umunani haravuze ngo, aramubwira ati, nyereka ubwiza bwawe burabagirana. Katuhasubiremo. Uwiteka abwira Mose ati, nicyo nacyo uvuze, nicyo ndagikora, kuko wangiriyeho umugisha nkakumenya izina. Aramubwira ati, nyereka ubwiza bwawe burabagirana. Ni iri jambo ry'Imana. Nicyo uvuze, nicyo ndagikora. Imana yacu irakora kandi Imana yacu irashoboye. Ikindi iyi Imana irumva. Imana ishimwe cyane. Iyo tuyibwira iratwumva. Hanyuma ikindi, Imana ntiyumva amabwire. Imana si munyangire. Ni ukuvuga ngo ndi umugabo Satani yarwanyije cyane, ariko ukwizera kurambwira ngo nta ntwaro bacuriye kuturwanya izagira icyo idutwara. Isi yashobora kuguhagurukira, abantu bashobora kuguhagurukira, ariko ndatangariza isi yose ngo Pastor Abeli ni umuntu w'Imana, ni umukozi w'Imana. Ikindi arashinganye. Ni ukuvuga ngo nta wo gutanga Imana itagutanze. Imana iri mu ruhande rwawe, nta wagutanga atari yo yagutanze. Bishatse kuvuga ngo imva barazicukura, Imana ikazisiba. Imitego barayitega ariko tukayisimbuka. Ni ukuvuga ngo igihe Imana iri mu ruhande rwawe, uryama usinzire wizigure cyane. Nta mwana w'umuntu yagira icyo agutwara. Nagira nkubwire ngo kubaho ni Kristo, kandi no gupfa n'inyungu ku mukristo wese w'ukuri. Imana ishimwe cyane. Ntabwo nkunda kwita ngo Pastor Abeli bamuvuga gutya cyangwa bamuzi gutya, ibyo abantu sinkunda kubyitaho, ahubwo ndita ku kigiro rimbwira. Mbega niba abantu batangaza amakuru, niba abantu batangaza gutya, mbega ijuru naryo riratangaza iki? Yesu ashimwe cyane. Abantu benshi ntabwo basobanukirwa imikorere y'Imana, ahubwo abantu benshi bakunda kumva hirya no hino, bakumva ibitandukanye, ariko ni ukuvuga ngo umukozi mwiza
umukozi mwiza ntabwo yita ku magambo y'abandi bakozi bagenzi biwe ahubwo yita ku magambo ya shebuja kuko abandi bakozi bashobora kuguhubya bashobora kugukura mu nzira bakagutesha umwanya bashobora kuza bakakubwira ati ngwino tukurangire aho uzakorera menshi yenda bakakwemerera menshi ukazayakorera ariko ntibanayaguhembe ugomba gukurikira ico shobuja akubwira ntabwo ugomba kwita ku magambo y'abandi bantu ugomba kumenya ngo databuja Nigiki avuga uyu rero ni shebuja Mose yari yarakoreye aramubwira ngo kuko wangiriyeho umugisha kuko wiringiye ijambo ryanje ijambo ry'Uwiteka nanje nicyo uvuze cyose ndagikora icyo nsaba cyose ndagikora Imana ishimwe cyane rero Imana ntiyumva amabwire Imana simunyangire ikindi manda yayo ntabwo igirangira inshuti mukundwa wewe unkurikiye kuri Hembura TV nagira nkubwira ngo uyu mugabo muri kuganira ku ijambo ry'Imana ni umugabo Imana yatoranyije kumbure ubutaha tuzagaruka kuri iyi televiziyo dutange ubuhamya twabayeho gute twakuze gute mbega Imana yadukoresheje gute mbega nubira cyabana natwe so ibibazo byagiye bitambuka ntekereza ko abantu benshi bagiye babikurikira Nagira ntangarize abadukurikiye imbaraga z'umuntu aho zirangirira n'iz'Imana zitangirira n'ukuvuga ngo Imana ni umukozi w'umuhanga Imana ni umubyeyi niba wowe warabyaye umwana wawe noneho umwana akaba yagenda akajya mu byondo cyangwa akaza mu mazi y'ibiziba noneho ugasanga imyenda wari wamwambitse habe naho yaba yiyanduje ntabwo umubyeyi atererana uwo mwana ahubwo umubyeyi agerageza kugenda kumuvana hariya hantu noneho akagenda akamuvanamwe iriya myenda yamaze kwandura noneho akamukarabya nyuma yo kumukarabya akamusiga nyuma yo kumusiga akanamwambika noneho umwana kongera akaba musha niko tumeze ijambo ry'Imana riravuga ngo ko muzi guha impano nziza abana banyu mwibyariye kandi mwebwe ubwanyu muri babi none njyewe data wo mwijuru so wo mwijuru ni njyewe nabura kugirira neza abantu banje nabura gute kugirira guha ibyiza ababinsaba ijambo ry'Imana rikavuga ngo ni gute nareka kurengera intore zanje zintakira kumanwa na nijoro so inyuma y'ibibazo nagiye mpura nabyo kurenganwa no kubesherwa byinshi nagiye gusenga Imana mfata amasengesho y'iminsi 30 bayitawe n'ubu sindayasoza ndacyayarimwe kuko ndumva amaze gukora iminsi 24 ndacyashigaje iminsi 6 murumva ko ari hafi icyumweru cyose nabonye ukuboko kw'Imana n'ukuvuga ngo naragiye mbwira Imana mbega mana bimeze bite ibi bintu ni gute wabyemeye Imana nyanje nange ibintu byinshi nari gusaba imbaraga nsaba amavuta ntabwo biba byoroshe iyo umuntu yahuye n'ikibazo byose ni kumavi ugomba kugenda ugasenga Imana Imana ikongereka kugarukaho ikongereka kugirira neza ikongera ikagukarabya ikagusiga yarangiza ikanakwambika noneho ukongera kuba undi muntu musha ukongera kuba umuntu ukeye so ndagutangariza rero ko Pastor Abel ntiyigeze ateshuka ku nshingano Imana yamushinze ni uyu mugabo muri kuvugana mutaza kumva ngo Pastor Abel mukibaza ko ari wundi ndi kuvuga ni njyewe nyene turi kuganira ku ijambo ry'Imana ntabwo nigeze mpemukira umwami wanjye kuva muri ibyo bibazo byose no kuvuga ngo nakomeje kugumya kwihangana no kuguma ku mwami wanjye Yesu Kristo ntabwo rero nigeze mpemukira Imana hanyuma narihanganye twagiye tubivuga kenshi yego mwisi twambaye umubiri ntibibura ugasanga umuntu arangaje umutima ugasanga umuntu yibaza byinshi ugasanga handi umuntu acika intege ariki ijambo ry'Imana riravuga ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga so nagira ngo utangarize ngo ngarutse mu mavuta masha kuko Imana yahumurije umutima wanje irambwira ngo mbega umusirikare aba umusirikare atacishijwe ku ikose Imana irambwira ngo biriya nibije gusohoza umugambi w'Imana hari indirimbo Tewo yaririmbye araririmba aravuga ngo iriya mpumyi mureba ntabwo ari icyaha yakoze yewe nta n'icyaha cy'umuryango kirimwo ntabwo ari icyaha cyabi wabo ahubwo ibyabaye kwari kugira ngo biheshe Imana icyubahiro Imana ishimwe cyane rero hari ibintu biba abantu bagacimanza abantu bakavuga iyo bashaka ariko ku by'ukuri Imana ibifitemwo inyungu cyangwa se Imana ibifitemwo umugambi kubera ko nta kintu na kimwe kibera ubusa nagira mbabwire ngo aha turi harabandi batubanjirije aha turi
ntabwo ari twe twahabanje muri kino kibuga turi gukiniramwo harabandi bagikiniyemwo mbere yacu Imana itugirire neza twese mwebwe n'abadukurikiye hanyuma nagira mbabwire ngo nakunze kugenda mbivuga Pastor Abeli nakomeje ijambo ryo kwihangana nihanganira amagambo nihanganira ibibazo n'ibigeragezo kuko nasobanukiwe ngo ibigeragezo nibyo byo kurya by'umukirisitu ushobora kuba uri mu kigeragezo unkurikiye muri kano kanya ushobora kuba uri mu kibazo ariko nagira ndakubwira ngo nta nigihe igisubizo kizigera kiza kitabangirijwe n'ikibazo ahubwo ikintu kuvuga ngo ikibazo nico kibanza ahubwo kikaza arico gihetse igisubizo rero bishatse kuvuga iki iyo umuntu arira cyane nibwo azahodwa cyane iyo umuntu ababara cyane nibwo azishima cyane bishatse kuvuga iki nta muntu azahanagurwa yatarize nta muntu azanezerwa babaye nta nuzaruhuka tarushe nibishoboka ko umusirikare yatsinda urugamba atarwanye nuba ngo ibintu byose biba bifite impamvu nta kintu kigira itangiriro ngo kigire niherezo reka nkubwire nta nduru ivugira ubusa ku musozi kandi intare ntishobora kwivugira ubusa mu ishamba nta kintu ibonye icyo nagusaba mu bibazo byose urimo ikomeze ku mana hari nibyo imana irekura ku buzima bwawe kugira ngo ipime kwihangana kwawe urugero murabizi ko Yobu yahuye n'ibikomeye aragerageragezwa bidasanzwe ariko Yobu ntiyigeze ahemukira Imana ye ndetse aho umugore yamubwiye ngo nayituke yifire ariko Yobu aramusubiza aramubwira ngo ubaye umwe mu bagore babapfapfa aramubwira ngo rega mu biganza by'Imana nihava mwibyiza gusa mu biganza by'Imana ntabwo hava yibyiza gusa iyo umusirikare kugira ngo umusirikare yemerwe nuko acishwa ku ikosi Imana ishimwe cyane Rero nagire ngukomeze wewe unkurikiye ntabwo wanyura mu kigeragezo kiruta ico Yobu yanyuzemwo nta kigeragezo Pastor Abeli yanyuramwo kiruta ico Stefano yanyuzemwo ntabwo yicishijwe amabuye kubera ko yari yarakoze ibyaha ntabwo babagabo batatu bitanura bitewe n'ibyaha bakoze oya ntabwo Yeremiya murazi ko yamanuriwe mu rwobo niho yafungiwe igihe kitari gito nabwo barinda kumugezayo ngira ngo ntekereza ko zari metero nyinshi ngo bamumanura ku migozi noneho n'igihe cyo kuvanwayo nabwo ngo bohereza imigozi ngo n'imyenda ishaje kugira ngo iyo myenda ngo ayishire mu kwaha maze ngo babashe kumuzamura ku migozi nawe yaciye mwigeragezwa hanyuma nagira mbabwire abandi bantu benshi banyuze aho Pastor Abeli yanyuze harabandi benshi twagiye tubona hagati aho murazi Daniel yashizwe mu rwobo rw'intare abo bose ntabwo bari baracumuye bayidawe nagira nkubwire ngo ntabwo bari baragiriye nabo umuntu numwe ahubwo bazira ijambo ry'Imana bazira Kristo nagira mbabwire ngo ibyabaye kuri Pastor Abeli nibikabaca intege nimunabyemere ko ari byo kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo ntukemere ikintu icyo ari cyo cyose kivuzwe ahubwo kigenzure Imana ishimwe cyane nagira mbabwire ngo bariya batubangirije bose kwari uwe ryari shari Satani yabagirira abandi nabo bakabahora ko ibyo bahanura bisohora ni ukuvuga ngo ndetse murazi yuko abahanuzi bose gihe baricwa baricwa kandi bapfa urupfu rubi ni ukuvuga ngo hageze Yesaya araza aravuga ngo nije muhanuzi usi abandi bose babishe reka mbabwire uhereye kuva kera mu buto bwanje ni ukuvuga ngo ndabizi neza yuko ibigeragezo byamyeho kandi byahozeho kandi murabizi neza yuko umuntu w'Imana atigeze yemerwa mu isi niyo mpamvu mbabwira ngo ntimukemere ijambo iryo ari ryo ryose rigize rute rivuzwe Imana ishimwe cyane niba abantu batemeye Yesu natwe ntibazatwemera hanyuma nagire mbabwire ngo nje ndi giti cyumye Yesu ni giti kibisi ijambo ry'Imana rya rirabisobanura neza aho Yesu yavuga ngo none ibi bikorewe igiti kibisi nibigera ko cyumye bizamera bite nuko uvuga yari mwaravuga kubigeragezo yahuye nabyo aravuga ati niba ibi bibaye ku mwana w'Imana nibigera ku muntu yambaye umubiri w'inyama bizamera bite ibyo rero musanzwe mubizi ko ntabwo bizabura kuri twebwe niba isi itemeye Yesu natwe ntizatwemera kuko yaravuze ngo nimubona ibyo byose bibagezeho bakabanga bakabagambanira bakabarega ibinyoma byinshi muzishime munezerwe kuko niba isi itanyemeye namwe ntizabemera mwibuke ko cyane aho Yesu yavukiye mu ntara y'iwabo ntabwo yigeze yemerwa yagerayo bakamutera amabuye abandi batuye umuntu ibintu avuga n'ibiki ntabwo babyumvaga baravuga ati uyu ko tumuzi ari mwene Yosefu umubaji nyina ni Maria bashikibe
ngowe mu ntara y'iwacu turabazi uyu mwana ibintu avuga yabikuye he hari abantu babona ibyo tuvuga bikabacanga ntibabashe kubisobanukirwa niba abantu baragendanye na Yesu ntibabasha kumumenya kugeza aho Filipo yabajije Yesu ngo twerekeso birababihaye birababihagije Yesu aramwitegereza aramureba cyane aramubwira ngo yewe Filipo aramubwira ngo nturamenya ko data ba muri nje nanje nkaba muri we aramubwira ngo genda nukirwiwe uwumbonye ababonye data kuko data ba nanje nkaba muri we imana ishimwe cyane niba batasobanukiwe umwami Yesu bakagendana nawe bagasangira nawe yatubuye amafi n'imigati bakarya bagahaga murabize amafi atanu n'udukate murabize iryo ni jambo ry'Imana nukuvuga ngo byabashije guhaza abagabo ibihumbi bitanu abagore n'abana batarimwe nukuvuga ngo ababonye ibyo ntibigeze bemera Yesu so nashaka kubabwira ngo ntabwo Pastor Abeli mbere yaho kugira ngo nemeze abantu ahubwo wewe wumva uri mu mwuka w'Imana ukumva umwuka w'Imana uko akubwira kuri Pastor Abeli ni wewe ubasha kugira icyo wakora ariko ntabwo kugira ngo nemeze abantu ibyo nkubwira byaba kuri byaba tari kuri uko bifata nuko nguko kwemera n'uburenganzira no kutemera n'uburenganzira bwawe kuko niba Yesu atemeje abantu yagaburiye amafatana gahaza abagabo ibihumbi bitanu ntabwo Pastor Berry nabona icyo kwemeza abantu ntabwo byashoboka niba abantu barabesheye Yesu ibintu byinshi bakamurega ibinyoma murazi ko hageze igihe inyuma yo gufatwa nabi no gukubitwa ndetse no kwicwa amaze kubambwa ku musaraba nukuvuga ngo Pilato abwirwa n'abari bamukikije ngo nagende amwandikeho ngo yiyita umwami w'Abayuda arurira hejuru ye ashira icapa hejuru y'umutwe wiwe yandika ngo Yesu umwami w'Abayuda barasemerera bati apana wibese wanditse nabi wanditse ngo ni umwami w'Abayuda ntabwo ari umwami w'Abayuda ahubwo andika ngo yiyita umwami w'Abayuda Pilato arabasubiza aterura amagambo arababwira ngo ico nanditse nacanditse niba Yesu baravuga ngo yiyita umwana w'Imana akiyita umwami w'Abayuda mbega njyewe Pastor Abeli abantu bashobora kuvuga ngo si pasteri aragafata baye pasteri ntabwo mpagaze ku izina by the way izina ntacyo numva ari intwaye nutanyita pasteri uzanyita amazina yanjye ntabwo mbereyeho kugira ngo nemeze abantu wewe usobanukirwa ibi niba abantu barihakanye Yesu ntibemere icyari uyu munsi ntabwo bakemera icyo Pastor Berry ari hanyuma narakubabarira abantu bose babesheye Pastor Berry Imana ibababarire kuko batazi icyo bakora kuko batazi iyo baja hanyuma turi mu birori turi mu mahiganwa turi mu kibuga turi kwiruka kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo iyo abantu bari mu marushanwa biruka ari benshi hanyuma bakiruka bose bagahiganwa ariko cyangwa se bakarushanwa iyo bari muri ayo marushanwa muraza kumbabarira kumbure nshobora kugenda mbivanga ukabyumva uko bitandukanye nshobora gukoresha ikirundi cyangwa se ikinyarwanda ariko ngo iyo abantu bari mu marushanwa biruka bose ariko uwuhembwa uwutahana ibihembo akaba umwe rero bene data babwire ngo ntabwo biba byoroshye ntabwo biba gukorera Imana biravuna ariko turakomeje imbere kuko akurikiye turamuzi ntabwo nzateshuka kuri uyu mwami niyo mpamvu rero ijambo ry'Imana rirantegeka gukunda abanzi banje aho bari rero abanzi banje babe amahoro rwose ndabasabira ku Mana Imana ibababarire hari ijambo rikomeye Paulo yavuze aravuga ngo nkubitana ibipfunsi ngo ariko simeze nk'umuntu uhusha ngo nuko ndirukanka ngo ariko simeze nk'utazi yaja hari abantu biruka batazi iyo baja hari abantu bakubitana ibipfunsi bagahusha ijambo ry'Imana riravuga ngo benshi bafite amatwi ngo ariko ntibashaka kumvisha amatwi yabo arazibye ntabwo yumva ngo abantu benshi bafite amaso ngo ariko ntibareba reka mbabwire n'uwutoroye inka yabonye aho ziragirwa mukore ubushishozi neza Pastor Abeli ndi umukozi w'Imana ndabihamya kandi ndi mu mwuka w'Imana mpamanya n'Imana yampamagaye ndi umukozi w'Imana nta cyaha nakoreye umuntu niko murabizi neza Daniyeli niko yasubije umwami aramubwira ati nabonetse imbere yawe nta cyaha nagukoreye kandi n'imbere y'Imana nabonetse nta gicumuro niyo mpamvu Imana yohereje marayika wayo agafata iminwa y'intare kugira ngo intare zitagira icyo zintwara rero ibyo waza ukandikaho reka ubundi mbabwire iyo sinzi niba navuga ikigura abantu bakagisobanukirwa abana bakoresha kera bandikaho
cyangwa se tablo umunyeshuri wese araza kandikaho ubundi twebwe niko tumeze umuntu wese araza kandikaho ibyo ashaka kaza kandi nabatubangirije niko byagenze na Yesu niko byagenze baraza bakandikaho ibyo bashaka uyu yiyita umwami w'Abayuda unda kaza tubambulire baraba unda kaza tubambire uwo yiyita umwami unda kaza ati Pastor Berry yabaye umukozi w'Imana ryari unda kaza ati byavuga ntabwo ari byo unda kaza uyu nguyu hari uko ndamuzi unda kaza uyu hari uko namubonye bandikaho ibyo bashaka ariko ibyo ntabwo biduca intege ndagukomeje rero wewe ushobora kuba uri mu kibazo uyu munsi ndamahoro ntacyo bintwaye ndyama mu mahoro ntiyoroshe imbabazi z'umwami wanje ndumva gushima imana rero ijambo ry'imana shije ngo nico nacyo uvuze ndagikora waba ufite icyo uri gusaba imana muri iyi minsi mu bibazo urimwo mu bigeragezo wanyuzemwo birashoboka bagushoye mu manza birashoboka nawe wararenganye birashoboka urarwaye uri ku gisasiro birashoboka ufite nawe ikibazo cy'urushako ndetse undi yaravuze ngo urugo rubi rurutwa na gereza undi reka mbabwire by the way Yesu Kristo yaravuze ngo nibakwanga ku gasozi uzahungire ku kandi aravuga ngo aho gusengera si Yerusalemu gusa na Yesu nawe baramugambanira akabaca mu myanya y'intoke agahunga akigendera nk'uko uyu munsi natwe twagiye duhunga ibibazo bimwe n'ibindi ibibazo bitandukanye ariko nagire nkubwire ngo umuntu Imana yavuzeho nuwo kubaha kandi nuwo gutinya kuko uwo nguwo ntabwo ijye imutererana Dawidi yaravuze ngo kuva ndi umusore none ubu ndashaje sinigeze mbona umukiranutsi n'umwe Imana yaretse Geraldine nawe aravuga ngo ninde wigeze kubona intumbi yigishwa ikinyoni yaguye mu gasozi ngo yishwe n'inzara naho mwontererana ndetse naho data na mama nabo bantererana ntabwo bamfite kuko uwampamagaye tubyumva kimwe ndi mu mugambi w'Imana rero nta kibasha kuntera ubwoba abantu baze n'ubundi bakomeze bandikeho kuri Pastor Berry bandikeho ibyo bashaka ariko niba baravuze ngo tubambulire baraba igisambo tubambulire baraba mubambe uwiyita umwami Pastor Berry nge nakwemerwa n'abantu biragahera ntabwo ndwanira kwemerwa n'abantu ndavuga ubutumwa bw'uwantumye ibisigaye ntibindeba wewe unyange cyangwa mbere Pastor Berry ndi mu mugambi w'Imana kandi ndashinganye ubutumwa mvuga si ubwanjye nubwo uwantumye n'iri jambo ry'Imana narimbazaniye Uwiteka yambwiye ibintu bikomeye arambwira ngo biriya nibigusunikira mu gisubizo arambwira ngo biriya niho gukomera kwawe kuturuka arambwira ngo biriya nibwo ugiye gukomera arambwira ngo biriya reka byabaye kugira ngo wamamare n'uwutarakuzi akumenye kuko n'uwutarakuzi yabonye ariya makuru yivuje kuyahereza ubundi reka mbabwire Imana ntica heza gusa ahubwo Imana ica n'ahantu habi ica na cyane cyane iyaba Imana yanyura ahantu heza ntabwo Yesu yari kuvukira mu kiraro ntabwo Yesu yari kuvukira muri uriya mudugudu byari gushoboka ko avukira mu nzu z'abakomeye byari gushoboka ko avukira mu miji myiza iyi si rafite imiji yubakitse neza ariko biriya byari bifite icyo bigaragaza byari bifite ubusobanuro byaravuga ngo Imana no mu kibazo icamwe hanyuma mwibuke ijambo rivuga ngo nunyura mu muriro ntuzasha nunyura mu mazi amazi ntazagutembana ibyo bishaka kuvuga iki umuriro niki amazi niki nibigeragezo tunyuramo aho niho nanyuze rero ngubwo ubuzima bwanje ibyo kurya byanje nibigeragezo ariko ndakomeye mu buryo bw'umwuka umubiri ushobora kubabara umubiri ushobora gukenza umubiri ushobora gukena ariko ku mwami wanje ntabwo nteshuka sindekura naho mwokwandikaho ibyo mushaka naramaze gusobanukirwa ijambo rivuga ngo rekura baraba igisambo abari cyo barekura umwami wanje ahanwe Pastor Berry nta cyantera ubwoba umuririmbyi yaravuze ngo no mu rupfu tuzabaho ntabwo nteze kwihakana umwami wanjye kubera ibigeragezo kubera ibikomeye banshinje oya twaremeye mana wemeye kuzaturinda natwe twemera kuzagukorera mana wemeye kuzaturinda natwe twemera kuzagukorera ibitangira neza ikabirangiza neza ibitangira neza ikabirangiza neza Imana yacu irahambaye niko uyu muririmbyi aririmbya avuga ibitangira neza ikabirangiza neza Imana yacu irahambaye ibitangira neza ikabirangiza neza Imana yacu irahambaye ibitangira neza ikabirangiza neza
Mana yakira hambaye. Ya Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Haleluya. Andumva ndi kugana ku musozo tugiye gusengana Imana wewe waciye mu bigeragezo nk'ibyo naciyemwo. Wewe wasobanukiwe ibigeragezo intumwa zatubangirije zanyuzemwo, wewe wasobanukiwe ko Yesu yagambaniwe. Reka mbabwire, tugomba kugera ikirenge mu cya Yesu, tugomba kwemera imiruho n'imibabaro kuko Yesu nawe niyo nzira yanyuzemwo. Hanyuma yaravuze ngo ugomba kunkurikira kubera ko ari inzira irimo amahwa n'ubunyereri. Aravuga ngo niyiyange, ntabwo wakurikira Yesu utabanje kwiyanga. Inyuma yo kwiyanga n'abantu barakwanga, by the way, ntabwo biba byoroshya. Ibyo turabye niba Yesu yaremewe, yaremeye kuvumwa, agacirwa macandwe nabo yaremye, agasuzugurwa bigeze hariya, bakamwambika ubusa. Mbega Yesu niba baramwambitse ubusa, bakamwambika urubindo, umwenda utamukwiriye, nk'umuntu yari yavutse ari umwana w'Imana mu buryo bw'igitangaza. Pastor Ben niwe batakwambika ubusa. Abanyambitse ubusa bose ndabababariye mu izina rya Yesu. Imana ibababarire kandi ibagirire neza, izanyuze kugira neza kwanje imbere yabo bakiriho, kugira ngo bazabone kugira neza kw'Imana nakoreye. Nicyo mbasabiye, Imana ibagirire neza. Tugiye gusengana Imana, muhumure, Yesu yaranesheje. Mana yera ikiranuka, turagushimye bana. Natwe nanone muri kano kanya muri iri sengesho udutegere ugutwi wumve gusenga kwacu. Hanyuma rero mu izina rya Yesu, harabari badukurikiranye kuri Hembura TV, reka ubahereze umugisha. Kandi buri wese ibyo arimo gusaba, ibyo yifuza ko wamugirira, kuko ijambo rivuze ngo nico naco naco ndagikora. Hari ibyo tumaze iminsi turi gusaba, hari ibyo abantu bari gusaba muri iyi si yuzuyemo ibigeragezo, yuzuyemo ibyaha byinshi, yuzuyemo ibyago n'amakuba, ibyorezo byugarije isi. Hari ibintu abantu bari gusaba, reka basobanukirwe ko ari wowe utanze uburenganzira ngo abantu bagusabe, kuko ijambo riravuze ngo nico naco ico naco mbwiye naco ndagikora, kuko wangiriyeho umugisha. Nakumenye izina, ndabizi ko watumenye kuva kera, amazina yacu urayazi kandi urayasobanukiwe. Ngaho rero tugirire neza, wumve gusenga kwacu, ibyo tugusaba ubidukorere. Reka ukomeze kubana nanjye, unkomeze kandi umpe gukomera, umpe gushira ubwoba nk'intare mu biriho byose ndi kunyuramwo. N'abadukurikiye bose nabo nuko, bagirire neza, ubatabare. Turabashinganishije, dukubitiye kure ibiturwanya, ibihiga ubuzima bwacu n'abadukurikiye, ubikubite mu izina rya Yesu. Reka ubutabazi bumanuke bwihuse buturutse mu gihugu cyo mu ijuru, icyo twita intervention rapide mu Gifaransa. Ijuru ryohereza ubutabazi bwihuse, ijuru ry'intervene, abantu b'Imana batabarwe. Aha hari iterabwoba ry'ibihe tugezemwo, ariko ibyo byose kubera ko uri Uwiteka Imana. Kandi ijambo rikambwira ngo ushoboye byose ntushoboye kimwe. Ijambo rikambwira ngo uri data ntabwo uri data wacu. Kandi twabonye ngo nk'uko umubyeyi agirira impuhwe umwana we, niko wewe uzigirira abantu bawe. Reka rero ugirira impuhwe abatuye isi yose mu izina rya Yesu, kuko twugarijwe n'ibikomeye. Ariko ndabizi neza ijambo ry'Imana ryaravuze ngo uzagira ukwizera kungana n'akabuto ka sinapi, azategeka n'imisozi, misozi yimuke ijugunywe mu nyanja. Reka rero iyi misozi ituri imbere y'ibyorezo ndetse n'ibigeragezo n'amakuba menshi, mu izina rya Yesu ugira icyo ukora, kuko ijambo ryambwiye ngo ni wewe wenyine ubasha kugira icyo urema nyuma yo kukiremukana gikomeza. Ijambo ryarambwiye ngo ni wewe uvuga bikaba, wategeka bigakomera. Ijambo ryarambwiye ngo ni wewe ufite ubuzima bwa kiremwa muntu mu biganza byawe. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo nta wo gutanga Imana itagutanze. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo ni wewe wonyine utuma umuntu apfa cyangwa abaho, ngo ni wewe wonyine utuma umuntu akira cyangwa akena, ni wewe kirisha, ni wowe ukenesha, ni wowe ushiri kuzimu ugakurayo, ni wowe ufite ijambo rya nyuma. Iyo uvuze byose biremera. Ndabyibuka Yesu Kristo ari mu bwato yiryamiye asinziriye ngo haze umuyaga mwinshi ngo murabuza mu nyanja, maze ngo baramukangura baramubwira ngo mwigisha turapfuye, maze ngo byuka ngo atyaha umuyaga atyaha umuraba mu nyanja, maze ngo ako kanya ngo umuyaga uramwumva ngo n'inyanja ibasha kumwumvira, maze ngo ako kanya ngo ibintu byose biratuza muri Yesu biremera. Niko umuririmbyi aririmbye avuga, tugirire neza rero ibyari byaranze kwemera uyu munsi nibyemera kubw'ijambo ryawe. Ntekereza neza ko iri jambo ritaziye ubusa, kuko ntandi urivugira ubusa ku musozi, kandi ntare ntishobora kwivugira ubusa mu ishamba nta kintu ibonye.
Ah mu izina rya Yesu rero abadukurikiye bari hirya no hino bari mu migabane y'Uburayi mu migabane ya Afrika abantu bari mu mpande enye z'isi bose bakire ibisubizo turabashinganisha rero turabasirishije muri assurance yo mu gihugu cyo mwijuru uburinzi bubabeho ubandikeho kirazira ukomeze uruhanga rwabo kandi mu izina rya Yesu ubarinde kibi cyose ubarinde mu majya no mu maza mu byago ubarinde ijambo ry'Imana ryarambiye ngo nzakurokora mu byago bitandatu ndetse na birindwi birahari rero byugarije isi ariko ndasabye ngo urinde abantu b'Imana urinde ubwoko bwawe kuko ndabizi ko turi hanga witoranyirije kandi ndabizi ko turi ubwoko bwawe ah ubwoko butivanga na yandi moko ihanga ritivanga na yandi mahanga turi abantu bashiriweho kuba abantu b'Imana niyo mpamvu ijambo ryavuze ngo amaso y'Uwiteka aduhoraho ngo kandi amatwi yawe uyabangira kugutaka kwabo niyo mpamvu rero utakwirengagiza ibyo tugusaba ngaho bana natwe komeza kutugirira neza muri byose amashimwe n'icyubahiro bihabwe wewe mu izina rya Kristo Yesu umwami n'umucunguzi wacu dusenze twizeye amen.